hari ibindi bikomere birenze ibyo wavuze mu ndirimbo. Erega igikomere kibi buriya kandi Peter wowe rero sinzi ngo nzagusobanurira ngeze ryari. Nigeze kubona muri jeans umupeto wakoze blog kuri Bora Element ngo baramurakare cyane Element urumva ngo yaravuze ngo nijye wakoze food tu mbere ya president ngo ibaze none ngo yaba ari nka Kevin Kadiboye ngo akabwira perezida ngo nijye wakoze ndamutatamo. Ako Peter ariko usigaye none agatuza ufite ukubo ubatse urumva uri mu nyobye urumva uri bunkure kuri topic ikintu napfuye na management yanjye harimo na gym urumva nago na bintu bya danje twapfuye ndabi suzi imbere hari ikiganiro nigeze gukorera kwa Irene Nyisora indirimbo Humura iriya ya nasozerezanijeho God you bless me, you bless me, God you bless me, oh family. The Choice Live. Hey, it's called DJ Mu, Kenny Kai. The cousin with The Choice Live, no one. Yeah, urakoze cyane. Fresh. Uri on forum. Arukuru afite ngaba ngaba babitaga kera. Ahubwo iryo jambo riragiye tu. Ko numva ari incitsi iryo zinara. Akundi iragusimbutse. Yeah, iragurutse ariko ni Jesus. Eh, ni fresh. Ariko niza kuryibuka ndaza kukurabura tu. Uri on form? Yeah, Miss Bon. Kari tuboranyeho. Byatari. Kumana nta morali. Amagambo ubu yashize ivuga none byageze gute ku eh? Ni ibisaza ariko narife. Kumana nta courage. Ndu zaravuze. Nese maguruke mbyine. Mukanya ndakubwira ubyine kandi uranabizi no kubyina. Eh gake ndashona. Uceza iza guys. Eh? Je bintu se biracyabaho. Turacyaceza. Nago guceza bikibaho. Naringize ngo uracyaceza. Mbere warabacezerezaga ariko. Eh? Warabacezerezaga mbere. Mbere naracezaga ariko burya. Yeah. Umuniga wigeze kugwa menshi. Ariko n'ubu nana gucezereza uyamaye nge. Wowe wigeze kugwa menshi wa mucejereje yagwaye nkangaye. Zamani? Mm. Eh. Na mucejereje. Ese ubundi guceza uri kuvuga no gute? Nyamara hadatwa twese. Uko nguko wowe wavugaga. Eh, yamaye 3000. Yagwaye 3000. Ubwo wacezaga gute? Ubwo wacezaga gute? Ushaka kureba imbyino ya gitatu? Ndashaka kureba iya bitatu. Wacezaga gute? Ariko Peter nawe. Nawe rwose mbabarira. Ndi umuntu mubi? Mbabarira. Mbabarira. Pinjira hano kuri vi hano inyuma. Ukibona Travis Scott. Uri kubona, uturutse inyuma mu mutwe, uri kubona Travis Scott. Kabisa. Kubera kwafe. Yareba n'imbere reba n'imbere urabona imbere ari nde kai imbere ni kai iryo zina ndigusanga ndikeneye muri iki kiganiro niko ryanze kuza izina nari ndi mu kuvuga ariko ndarisabwa God of Street oya ni iryo twitaga abapetima umupeti yabaga akora utuntu umutwe twe barari mwitaga kera mane kera barari mwitaga kabisa urakoze cyane urahano kabisa ndakumva ngo arisobanukiye arizi kabisa nenda gakubaza turacyari ncakura nka mbere ni ibisaza ariko nose wabye ehe nibyo ntago wabivaho nibyo wamubonye ncakura cyane wibaze mana ukuntu aba aritekereje urarenze bro ariko ubwo duherukaniye tatuwaje wari uyifite yeah nari nyifite handitseho harya ngo wiki I love my country oh yes nanjye nuko nuko muri igihugu cyanyu ese byari ngombwa kubyiyandikaho byari ngombwa ahubwo nzanabishyira nanga hari umutipe twakoranaga urumva DJ Mu ese kutaje kuba umunyamakuru sorry nibagiye ko nazamuye mu ntera bakunzanire hano imbere icyo story navugaga hari umutipe twakoranaga uri kumva we hari filozofi yagiraga zitangaje cyane uri kumva yarakubwiraga ati mani ati ibintu ngiye njya kubona nkabona umuntu ngo yambaye ingungu ahira ku Kigali ngo hari iyindi option isa ubundi ufite urumva ku muntu wavukiye mu Rwanda w'umunyarwanda patriotisme ni nk'itegeko uri kumva ni ibintu kandi kugira ngo nyine ube urukunda cyane ntabwo bisaba kubyambara nyine yari afite filozofi nk'izo ngizo none se
akubaza none se wakora iki kindi nyine urashaka kurwanga se ndese ubwo nko muniga ku bintu bijyanye nda no guposting abakunzi n'iki eh ubwo ngubwo yarabyo se wari posting eh nasimbutse wasimbutse cyane aho batse wari posting nawe nta wapi wapi eh kabikaze none se keri nubishyira mu isura dore wambaye nakantu ku Rwanda ku kaboko sibyo yego none si urwanda umaze kurukorera iki maze kurukorera iki umuntu urukunda eh naruhaye ibiririmbo byinshi cyane eh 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 sizira vibe ni bisaza none sizira vibe ni zo wakoreye igihugu cyangwa zikoreye abanyagihugu eh ariko ziko arebye nabi Peter nagaru urwanda ni Tanzania yise yo ni Tanzania ni iki se harya Tanzania barukunda sindakubwiye amabara aravanga wala uramujagaraje je uruhande rumwe nabonaga nari nabonye ari amabara y'urwanda noneho ntangiye no kubona na Jamaica nabonyemo na Jamaica uravuze ngo wari wambaye icyo utazi ziko buriya nanjye nari narareba wari wataye mari drip gusa akusigaranye se kuramenya ari ibiki akako nari akako urabona birajyanye birajyanye wajyanishije kabisa yitwa Kenika DJ Mungu afite ibibazo ashaka kukubaza cyangwa azi ngo intebe nawe harya hanga no kubaza birimo ibyo uko ibyazo umutsaruro wari uzi ko ari uko DJ Mungu nese gute brother akabazo kambe akabazo kambe reka igukoresha interview wapi ubona sa n'umupapa ubona sa n'umupapa ubona yitwara nk'abantu b'abapapa kabisa eh birimo biraza ndi muri stage ya aba papa subwo bitwara gute nka DJ huko kwanje nyine yego atanyiba keni karam ndi kureba ino ndirimba yawe ino nyine ino njye ku premiering yego ya nabonye ahantu iri kubarizwa hatandukanye na wakiraga ibihangano byawe yego no kubera iki eh nago nyiri muri management twakoranaga irani cano yanjye cyashya nafungura tayari cyawe yego no kuvuga ngo ubwo ngubwo story hisijya mu kuba waravuye muri management wari urimo yego harya cano washyiragaho yitwaga yitwaga Kenika n'ubundi ya akubyabaye bisazi barayigumana nari baranayihinduye hagarika iki bashyizeho only one entertainment sinibuka nziko gusa nabonye ko byahindutse only one only one nagari only only one on one eh ubundi wari indirimbo zawe yego ubuse byawe bifitanye isano n'uko wari umaze iminsi itadutamo guhindura gutandukana na management eh nabyo birimo nabyo birimo cyakoze DJ wala ya ndabibaza pe isubirire kuri DJ ari kumwongora ati ubusaza none se wewe urumva pe iyo hagezemo ibintu byo gutandukana na management haba harimo n'ibikomere buriya urumva ureba niba ibaze pe niba rufite cano nakora nabizi bakakuvaruza rigumva n'izina bakarihindura yamba nawe abayireba hwi oya none wowe ndi burufite umuntu mwabo walahi none bavuga niki wabwira uti dore ngiyi ni nakoreraga eh ariko ranamubwira ati dere mbereza mane dere nakoreraga eh jewe rero no ntabwo nzi cyangwa wala ipinyamara birababaza hari nuza yitwa ndera kanze ni myuka ndakubwira wowe none baramuvaruje nkuko nguko bahita bayo ndi musani none bazi Joest eh Joest uri kubyumva Joest cano banyine barayimwambura nkuko nguko batandukanye bahita bayo ndi musani kuvuga nyine usanga nk'indi bahita bashyiraho izina ry'undi musani ry'undi musani nkuvuga ngo ushaka kusanga nk'indirimba Joest iri kuri cano yenda ya DJ Mu kwa kuninye bya bihaga bigeze bazisiba wari kuvuga wenda iri nko kuri Okama eh sorry ndumva aho ngashaka kumva ko harimo utuntu tworoshye eh reba ngo magicienne kwa Okama eh none nge nagiye ho birancanga none se byamubayeho ryari ejo bundi kuko yaje ahangaha ya dropinza akaririmbo nimbanze na yaheruka eh ni nabwo nyine natubwiye nyine situation uko byamugendekeye nyimba mbona ari bishobora kuba byababaza birababaza cyane of course birababaza kora ko cano urayubaka igutwara imbaraga imiziki irahenda nibiki nibiki byonyine process mu artist aca mari gu creating indirimbo bro I wish ko abantu bose bayumva tu bakayisobanukirwa from
mane nje iyo nje kubisobanura biranangora na urumva mba naragize amahirwe gukora indirimbo sibyo ariko I still don't understand the process kuko uzguhera muri room iri empty nka gutya nta kintu kivugamo nta sound ibaho kire ku samplings ushobora kuzana ikintu kivuga kifite ukuntu kivuga nyine kimara nk'amasegonda abiri sound yose kubise ni tears yabari ukudondanga ibivuga gutya nta tuntu ibaho nukwiteranya paka bibaye oya ni bafate nk'urugero kwa gatanu harya ni kwa gatanu ni kwa kane kwa kane nibwo twari kumwe na producer ni kwa kane reba ka kaboro si wagakubitaga se bikanga nubwo ati subiramo nabwo niko babimeze ku bintu byose buri kintu cyose uragiterateranya so iyo process umujama wa yaraciye mu none akajya no muri video shoot buriya iriya shusho ubona bamufashe kaye bakubwiye nk'incura subiramo kugira ngo babone ishusho bashaka kwa mu buryo bworoshye video y'iminota 3 ukayishooting icyumweru yego none uko editinga utavuga ibiryo byo kurya muri gushootinga se ibintu biba bihari bisaze ariko ubanza unashonje wayeze ntarishye babarira cyane ubije expense ariko nibyo nese suzi ko ari umuntu ujya gushootinga akambwira ati tujye kuri set ntabwo ndajya muri mudo haracyabura akantu ntabwo ndajya muri mudo none se byo simvune ni imvune kabisa so ntabwo biba byoroshye none se wari ufitanye amasezerano y'iriya label ko nimutandukana platforms aba bazazigumana wapi nayo ndetse mwatandukaniye iki kane byabaye ngombwa ko dutandukana yego byabaye ngombwa ndabyumva of course ntimwari gutandukana atari ngombwa ahubwo mwatandukanyijwe ni ndetse yego mwari gutandukana atari ngombwa pense ni ukaga story arabora kera twakoreraga nuko twaje hano mu kiganiro tugataha nimugoroba amasaha dufungira ejo tondo tukaza gukora tugasanga nta branding nimwe yahise ibihari nta kintu kimwe cyahise iba gihari kampani y'imuti batamenyesheje batigeze babwira abakozi boss urumva ngo bishaka ko narahamagaye se uravuga ko tuzamenyesha andi twimuki ariko bari jewe arabora kandi company riserie iri serie ibyatari nakora n'amagiga riserie nese ubwo urumva yari serie ko aha nyine nyirango niho twagiye twasobanukiye ibyo ibyo mwarahamagaye baraza muti mwimukeze ati tuzatubamenyesha bati tuzababwira n'ubu ndacyategereje ya mara bazakorega gutakaza bazakorega gutakaza urumva ko rubirenze acyo mu gihe kingana gute se yashaje imyaka myinshi ugitegereje sindageze mu bifamo ndese bwo urumva utegereza nk'icyumweru cy'ambere kibaza bati ibintu nta gahunda reka mpindure ariko bari bo barimo amezi menshi nabo wapi yego ko kereka yenda nka kwa kundi nk'abantu yenda kumwenda bakurangarana kuko ukuntu bakoraga imana ibakoraga bya fresh afite system rikumva kuvuga yenda gucuranga indirimbo 10 n'urugero ni isa nyine mu isa ushobora gucuranga indirimbo 10 isa tudatu kwishyura yenda ibihumbi 10 noneho buri nimugoroba ugasaba meeting mu box wakoze noneho ku kwezi ukaguteranyiriza ukakwishyura najyo kuvanga uragira ngo sare rino na niba uje ugatega kwa kundi ngo ufite akazi walayi wajyaga guhembwa ugasanga kuri bubishyure ewe washoboraga no kubatamo none ugasanga ni nk'utudepanse wagize ahubwo nibyo birenze ku buryo umuntu ashobora gutega wenda yibereye mu zindi diri zimwinjiriza wowe akawa akakica sibyo icyo gihe niba tuvuga niba dufite yenda nka diri yenda yawe uri kubyumva tuzasubmitinga kwa gatatu hakagera tutayisubmitinze urumva hari amande bashyiraho wowe nyine utararangije diru birakureba aho gako kazi ni ke ariko aho nari sabo none nawe niba ufite niba kabisa morale wowe utari gukora wayozaga igiti aho hantu ni fresh yari sawa cyane nsabeye akazi ndago barafungura bose atabyumva ndago barafungura cyategereje wakoze wa mugani cyakora ahantu nanye nigeze gukora gusa ikintu kigoye nuko narimo kuhibuka sinzi impamvu hatarimo kuza cyataza ariko ubundi pita wabaye iki hari ahantu nigeze gukora uri kutwibagirwa wakoze iki
Hari ikintu umuntu akora kugira ngo yibagirwe. Ntabwo harimo kuza bro, ariko aho haboro buri gihe. Iyo bampamagaraga, numvaga bagiye kumbwira ngo akazi kahagaze. Aricyo ni cyo kintu natekereza. Uko nabonaga koro yabo, numvaga bagiye kumbwira ngo twakora. Byarangiye. Ngo akazi kahagaze. Ari warabaye umustari. Eh? Wari umustari. Muri cyo gihe ukora manga muri iyo abantu wakoraga. Wari umustari. Ibi rero sinjye namenya ko nabaye umustari buriya nicyo kibazo. Uzi ko ntayamenya ko n'indirimbo yanjye yahitinze. Yego. Arabyibagiwe. Ubasanga nabyabyibagiwe. Si sobe njye. Nabyo njyewe buriya bishobora kugutungura. Dushobora gukubitanira muri karitsiye niyambariye nk'ibirenge. Nagera imbere nk'abantu bakansuzuma bakaba bati uzi ko ariko burya abantu banze ngahita nsubira inyuma. Wambaye ibirenge. Wisanzuye muri make. Muri karitsiye wayigize iyawe. Nisanzuye. Ariko nawe waduforomye. Gute? Uri kuduforoma. Ntabwo ibyo bintu biba. Gute? Nta nubwo ndakubona utega akamoto. Uko tudahura nyine duhurira mu kazi. Reba ye. Buriya rimwe uzabona guhamagaye ati pinciye ko muri kugenda n'amaguru musa. Oya ntabwo ibyo wenda uzagerageza ugere muri karitsiye yacu habe uhamare nk'icyumweru bishobora kuzakubaho. Ubwo nshobora kubona cyose nshobora kubona umuntu ahise ariko buriya ngo buri muntu aba afite umuntu basi urumva ngo yapfuye ngo azukira buriya avu n'ubundi kwangana umuntu niba wowe uri hano mu Rwanda ubu hari undi musa wenda uri nko muri Congo cyangwa mu Bubiligi. Yego ngo nange ubu ngo kera nahozeho. Kera wahozeho. Ubu nari narapfuye ndazuka. Hari uwapfuye. Noneho ngiye ndavuka. Wowe isura yawe ihitiza. Iyo filozofi irarenze. Ariko ubwo ibyo bintu byose tugiyemo ni ukwanga kutubwira ikintu wapfuye na management yawe. Ibyo bintu byose tugiyemo. Oya ngarasi ko nabyo uribyibagiwe. Wavuga ko tinamurangije. Buriya wumvaga bya topic twayirangira. Buriya numvaga twabivuye. Wavuga ati sha nanjye. Mbese uracyari kubimbaza. Wavuga ati nanjye nsigaye ndi umurara koko. Ati reba ukuntu uva muyo. Tereka mu confirme mwewe ko ndi nshakura. Oya ntabwo ari ngombwa. Nari nzi yuko mugiye kwiganirira ibindi nyine. Ako Peter. Ariko usigaye none agatuza ufite ukuboko. Ubu se urumva uri bunyobye. Urumva uri bunkure kuri topic. Ikintu napfuye na management yanjye. Harimo na gym. Urumva nago na bintu bya danje twapfuye ndabi. Suzi mbere hari ikiganiro nigeze gukorera kwa Irene Misora indirimbo Humura. Iriya ya nasozerezanijeho. Hari ikiganiro nakoze kwa Irene mvuga yuko 2004 ndi kwishakira akazi. Nicyo kintu rero njye napfuye nabo. Icyo mwapfuye? Yego. Mbese wagaragaje ko batakwitaho? Ya. Nagaragaje ukuri. Nicyo kintu mwapfuye. Ibyo bintu biri seriye. Akasaka ko nk'umuntu nka Kenny nawe umutwarira cano. Umwana wishakira ubuzima. Pee abantu bararakaye. Noneho ushobora gusanga nk'umuntu wayitwaye adafite n'ikintu azashyiraho. Aragifite. Ashyiraho yikiza. Kandi iyo amaze kuyita, onu wayita tena. Wakuyita n'ikintu. Si uko editinga clavier kuri fone cyangwa ku mashini. Ahubwo asa nta content afite. Ntayafite yo nta. Kuko ndumva nanjye nta kintu abonyeho. Mbese haheruka iriya ndirimbo yanjye kandi hashize umwaka. Iyo arekereho ayo mazina byibura yawe. Oya ntabwo nabyemera. Yarayanyise se. None se arekereho ari gukora iki? Ari kumubwira ati koraho. Nyine wabimubwira ntabikoreze. Bajya guhiga uyifite nk'ayimwaka na fone. Nabijyamo nkabyihindurira. Ariko pe tuzi ko wanyibagiwe. Mbese ubu njyari imihanda y'inanazi. Aradukanze nawe rero ngo wajya kumuhiga wese wakwa ku muntu fone uri kumva ugahindura amazina ukawananiwe ku mwaka ngo wishyireho email yawe uyihe. Ujya dufite n'ubuyobozi. Ya dufite ubuyobozi bita atabyemeye ibyo namusabye byaca mu zindi nzego. Ariko buretse ko n'iki kirego nicyo cya mbere kizajya muri presidence ku munsi twasoje guserebura. Nicyo kizakirwa. Uzabwira perezidenti ndasura abaturage cano yanjye rwose. Uzajya wose ufite n'izo dread
kwa president se eh cyangwa uzabanza uzogosha ya nzagiye nzi fi niyo look uzazamura akaboko ati ni nge Fred mu gica Robins nako ni nge iki yo akoze fode to oya ni nge uzavugiye ni nge wakoze ex shit aya ariko wise niyeze kubona muri jeans umupeto wakoze blog kuri Obore Element ngo baramurakare cyane Element urumva ngo yaravuze ngo ninjye wakoze food tumbere ya president ngibaze none ngo yabari nka Kevin Kadibo ngo akabwira president ngo ninjye wakoze ndamutatamu ariko ni ikibazo ikibazo guteze ikibazo guteze Omo peti yateye comment ariko wenda nubwo bitamurebaga ariko aka kakano gwa akavuga imbere ya muzehe none se sindirimbo kibaza isa kubaza ngo bagufate ngo uramuhora iki urumva niyo hit niyo hit none ngo uramutata muri iki ariko akubajije ngo uramutata muri iki wasubiza ngo iki no guhita nsubira inyuma mwicarira noneho ngabibaze nawe kuzavuga ngo wakoze ihe ex shit ese ko wasetse naseka urumva bibabaje birasekeje oya birababaje se wala birashimishije Agwaje birashi uti nakoze ex shit ako Peter Duheruka na kera nese shit bivuga iki shit bivuga iki ubwo indirimbo twayinjemo ya umwanda akongera ex ubwo ex ex nkuvuga ngo na reka nkavugire rimwe kera nese ex ndayisobanura gute ajyumbabarira we ndabarira si indirimbo yawe nkuvuga ngo ni ex shit ibyo navuga wenda ko ari umu ex nyine umuko umuntu mwakundanye si umwanda nyine bivugitse gutyo bitewe n'ukuntu wabisomye sibyo ariko nyine wenda wa fo ya washi nyine uwaka kanya umaze kugira heartbreak ingana gutyo umaze kubabazwa umutima bigeze aho ku buryo ukore n'indirimbe bituka umuntu go umaze kubabara umutima bigezaho mu rukundo yego eh ku buryo ukora n'indirimbo itugana gutya gisubizo kwa kibuze okay basika nkunganira icyo gitekerezo ni cyawe ya gitekerezo ni cyanjye none ubwo rero rya wabisubiza warakomeretse bigezaho wapi nago bigezaho ni bito biriya waririmbye hari ibindi bikomere birenze ibyo wavuze mu ndirimbo erega igikomere kibi buriya kandi Peter wowe rero sinzi ngo nzagusobanurira ngeze ryari ntago urumva kuba iri ndirimbo narayanditse kuriya ex shit nkaita ex shit n'andi magambo arimo sibyo nagaru kuvuga ngo narakomeretse bya danje nabyo wenda biba birimo sibyo ariko nanditse bike byambayeho sibyo kiramo n'iby'abandi yego kubera ko hari abaji ishara abaji bakomeretse nawe uvuga uti muri ba general mukababara barahari nibisazi ubuse baba barabakoreye nk'iki hari nk'umujamuzi ba umukobwa yakoze iki umujama uzi wakomeretse cyane umukobwa yamukoze iki do iyo story uvuga uti hari umujama wanjye nzi wenda umukobwa aramufasha aramutatamura oya nigeze kubona story nyine muri hangana kuba ngiye kuyivuga ngiye nagura mu jin chaka kubimwibutsa sibyo ariko nabibonyeho story ya platine yego mwira story nakuye mu tuboro duke nayo ndandika yego Ndiya nkuru za ko bavuga yuko ngo atariyo ubwo nanjye nyine narasaza erega umuntu ko si ibintu ibintu nigeze kubona ariko ni ibisaza hari n'undi muji wanjye we baramwimuye uwe nago umunsi yaraje yagiye mu rugo yagiye Rubavu agarutse asanga umukobwa yarimutse yarapakiye ubwo bagukoze iki rero sasa yewe gihe nyine
kukurikije ibyo amaze kuvuga ngo bamuteme itombo. Wowe wagukoze iki? Kuri rantiri ku bintu birimo hariya muri rantirimbo. Oya nibyo utavuze. Kintu umva kibabaje umukobwa waririmbye indirimbo yagukoze. Kintu kibabaje umukobwa yankoreye. Yayikuyemo. Yakuyemo inda. Wari wamuteye? Wanana imuteye ntiyanukiriye mvuga ati shahanda mubyaye kabisa. Wahagaze nko hejuru y'umusozi urayohereza. Urumva ngo yari yanukiriye. Uriye nk'umukingo. Hey bro. Uriye. Hari igihe nawe uyitera ukavuga ati iyo neye ni umuhungu. Witendetse. Ariyo ufite imyaka ingahe? Ufite imyaka 22 bro. 22? Ese kwamba mbona itagusa sinzi impamvu nishyizemo ko ushobora kuba ufite nka 17 cyangwa 6. Wabyishyizemo njye ndakuze bro. Ndakuze kabisa. Urakuze wo gutera inda? Umwana w'abandi? Yanabiteguye. Utaramushaka? Ngero yanabiteguye. Urabizi neza. Ngo umushyire amago? Ni ibisazi. Mbese mwarabanaga? Mwarabanaga? Wapi? None se ubwo. Yabaga iwabo cyangwa yaribanaga? Yaribanaga. Osindezo ari kujya uhita. Ubwo mwe mwabyumvikanye cyangwa waramutunguye. Mute surprise nawe gusize surprise. Bavuga nibwo ari mwabyumvikanye. Byumvikana ko ugiye nyine ku mugihe w'umwana. Ni ukuvuga ngo akemera ko yegereza ka mikoro. Akemera ko dukora biriya bintu yari yabyemeye. Nese biriya bintu bivamo iki? Sigaho. Nagusubije ubwo dukomeze tukiveho. Kiveho cyangwa umuntu ajye kwihigira yo kujya muri ebyiri. Kuko mwashiritse ubwoba byagenze bite? Ni iki cyamamaza ubwoba? Icyo tukiveho umuntu ajye kwihigira yo kujya muri ebyiri. Ebyiri? Ebyiri ni iki? Ariko Peter we! Wowe urabizi ibintu avuze cyane. Muri esheshatu. Mbese mfata. Avuga inyenyeri. Stars. Urira muri hoteli y'inyenyeri ebyiri muri resitora y'inyenyeri ebyiri. Okay, ntibanze dushyiremo iyo ndirimbo twumva agahinda k'uyu musore. Turagaruka mu kanya. Ngo yitwa ngo iki harya mwana wanjye Kenny? Ngo yitwa ngo iki iyo ndirimbo? Ex shit. Okay, turirimbireho. Nagukuye imihanda nkushyira ibipangu. Sinzi uko waje kubigira simple. Biranangora kuvuga iyi story no gusobanura ukuri. Gusa hari ikintu kimwe nibasa ukuntu watangiye mabara bwakazamuye. Nko mu kiganiro akagakuramo ndi kukavuga. Kurumva ibintu Peter bavugira mu kiganiro wa? Atazi yuko ari indirimbo yawe navugaga. Ubwo rero ntago wadusobanuriye neza. Ku kirego cyawe ngo uzajyana muri presidence buri utajya ngo nabyibagiwe. Uzakijyana yo se koko? Ko bagutwaye cano? Nzakijyana yahubwo kandi biri mu nzira. Ndi guhiga n'umwavoka. Kandi ari muri presidence? Muri presidence ko se ko wibonanira na perezida direct? Ubwo ngubwo urumva bitaba umwavoka. Urabona ayo magambo nayabona yo kuvugana na muzehe koko. Reka uzambabarire. Uzatumayo umuntu? Uzatumayo umuntu. None se kuki uziko nzinjirayo? Njyewe Kenny? Reka ubwo bwenge se nabamo nabukuye. Ntabwo. None se kuki bisaba kujya muri presidence wagiye mu zindi nzego? Mu zindi nzego se? Ndabona byatinda. Ngo n'ubundi se ari cyo bazakubaza? Ibintu biremereye. Bazakubaza bati ikibazo cyawe wakibwiye nde? Ikibazo cyanjye? Bazakubaza bati ikibazo cyawe wakibwiye nde? Ahubwo se ko mpora nyivuga ni nde se wamfashije? Oya mu bayobozi bashinzwe nyine gu... Nakibwiye umukuru w'umudugudu wa Boromba. Uba hehe harya? Ariko uyu nguyu warambaza iki? Uba hehe? Uramba Kimironko. Kimironko? Nk'uwuhe mudugudu? Umva se rero nawe reka utamwikoma. Mbabarira. Ni wowe wabwiye icyo kibazo? Ntakimubwiye kabisa. Ntiyagira icyo agikemura? Aravuga ati rero muhungu ibyo bintu bijyanye n'abasani nabyo nsi uzareba ahandi ubijyana. Wagiye kuri ribu se? Kuri ribu nawe nigeze kujyayo. Maze? Barambwira nagiye kuri ribu y'i Remera. Barambwira ngo sinzi ahantu hariya bakira ibibazo bijyanye na social media ukuntu by'abahanzi ukuntu. Harya ni hehe?
aba nkubeshye kuri headquarters se ya RIB kimihurura cyangwa urashaka kuvuga kuri RDB oya RDB wapi RDB ni oya hashize bijyanye na copyright narabyibagiye shitse minsi ariko aho bakohereje nago wagiyeyo eh ho nago nagiye rega bro aya matike yo kwirirwa nkatanazagendeye rimwe nayo nkahita njya kwa muzehe ngiye nkigereyo kazabikira ndawese ko azakohereza ku buyobozi nago bibaho azahita avuga ati nibayiguye eh azahita avuga ati nibaguhereza baguhe nimo za marira nabakire bazayama ahubwo sisigaje mangaye ko mba yabariye amafaranga warayabariye wumva bazaguha nkangahe je banyatse ngo miliyoni 10 ngo nzaba miliyoni 10 ngo kugira abamica baguhiyo cano nange ubwo nzababwira ati zo miliyoni 10 mwanyakaga murazigerekaho muzime ni nko miliyoni 10 ubwo uzahita yamaze iki ngireho ni ijana amaze gutegesha amafaranga menshi ijana ibihumbi cyangwa ibihumbi ubwo ni miliyoni n'ibihumbi ijana nese kenye kuma faranga nuza indirimbo za ziri kwinjiza ubu ngubu hari ikintu ubonaho wapi mbere sayo zinjizaga warayabonaga wapi niyo mpamvu abariye menshi ni miliyoni 20 wese uzongera n'ubu baracyabikuza bazaguha vene ubona nk'indirimbo zawe zarinjije angahe ubona zarinjije nkangahe ni ibisazi akarimo erega burangiye ndebwa cyane cyane n'abadiaspora kandi biriya bihugu ngo nuza biriyota byatari ngo ni idolari gusa ni idolari n'amayero n'amapawundi ko tubeshya byinshi abantu batagira cano batagira cano batubeshya byinshi cano yawe ubu ngubu amafaranga bazaguha miliyoni zingahe 20 n'ibihumbi ijana n'ibihumbi ijana batinda atari kuko ari kwiyongera uko batinda ari kwiyongera mwayima yakiri kare ngabureba rero aba bantu bari abantu nabyo bazi Kenny ntago yoroshye anyways Kenny reka dusoze ikiganiro twagiranaga rero ni iki wabwira abantu bari badukurikiye ku ndirimbo yawe nshya n'indi message ushaka kuba tukakureka okay ikintu nabwira abantu badukurikiye erego urambwiye ngo bari badukurikiye wagira nagiye ko tugiye gusoza ikintu nabwira abantu rero bansupporting ubu ngubu ndumwanzi wikorera na management ndimo rero nasohoye indirimbo yitwa X sheet iri kuri channel yanjye no kuzamuka nago arebyo hari copy indirimbo sari izamuka cyangwa cano byose indirimbo yo nayirebye wabonye ko imaze iminsi 5 imaze kugira 2024 kandi bura nayishyizeho ifite abantu 36 nabonye yujuje 4000 bya subscribers hari banankumbuye rega yarahombye mu minsi 5 gusa ikintu nabonye cyo yarahombye umeze neza bro okay ikintu nababwira bagende bansupportinge kuri channel yanjye bansigikire n'izindi mbuga zose nafungwe byose erega burana natangiye bushyashya byose bansupportinge ubwo na za Instagram zose barazijyanye na za Twitter byose baritwara ari nibajyane nari byo zubaka ibindi bishaka ibindi ya ikindi ndagushimira ikindi ubundi butumwa natanga ngiyewe ndashaka irene ngiye naramubuze uramushakira iki se koko ndashaka kwama ikiganiro niba ntacyo afite se niba ntacyo afite yashize ivuga niba ntacyo afite gute se mbese umuntu atanga icyo adafite ese nkawe yumbwiye ngo ntacyo afite umunyarwanda ndavuze niba ntago mvuze ngo ntacyo afite mvuze niba ntacyo afite igihe kandi ari njyewe uzamuha interview kandi uvuze ngo ushaka ko aguha ikiganiro babarira cyane nawe rero ndetse kubirakariye ari bidusoza agahinda karakwije okay urashaka irene nta kibazo ukomeza umushake ko DJ Mura mufasha kumushaka cyane ntabwo umufasha ufite agahinda kenshi ariko sibyo urababaye reka nkore ko utaye wa mugani ugiye gushaka yo kujya kuba hano ku isi ni risque under 18 25 urakina diu barishyira mu mutwe
God, you bless you. Give me money. I pay anything I want. God, you bless me. You bless me. God, you bless my whole family. God, you bless umunyonzi. God, you bless umumotari. God, you bless umushoferi. God, you bless me. You bless me. God, you bless my whole family. Mana cyakora izaguha umugisha pe kandi bizakunda reka tubisengere. Shana. Yeah. The Choice Live.